Tuvugende dusubire ibyo byose murimo muravuga, nizere ko atari njye muri kubibwira. Nta wundi muntu urahanga uzamuka boti ya gaze boshye kari ikivu uretse wowe. Akumva nkubwira biratangiye. Gatamba mu matama ndakuyama. Ako sha, Satani aragukunda akavuna umuheri. None wagira ngo anyangakire kwa sosa. Yampaye nturamenye ako kabiri. Ako se si Ziba. Mwaramutse mwese. Karamuka n'usida ku munwa. Ako se muko ko ujya ugahita wihuruza ukazamura umunwa mbere na mbere, ubundi ni wowe mbwiye. Ndase njye ni wowe nsubije. Ako biratangiye. Ntikize gukererwa ariko karaza kikagakora. Yewe, mwaramutse se, mwaramutse yawe nibi. Hanyuma se kuko wifuriza mwaramutse, bavuga ngo mwaramutse si ibintu byiza? Utumagira se ubwo icyo ni ikintu cyiza? Sister rata, ntabwo wishimiye ko naba nkubwiye ngo waramutse? Waramutse yawe siramarire. Kuba nta kintu iri bukumarire, waramutse ugomba kuyumva nubwo ntacyo yakumarira, ugatega amatwi mukaba abana beza. Si uwo mwaka wawe baba wumva se hari ikindi? Ariko nshaka kubaza ikibazo: gute abantu mwese muba muri hano, gute musigaye mwifata mukanyiha kugeza aho munyiha neza nka buri kintu mvuga nkava muri mwebwe nkataha? Murumva ibyo bintu bizakunda? Kintu uvuga kavugisha indi n'ibirenge igihe ujya se ubundi wavuze iki? Umva nkubwire, biratangiye. Gatangira umunsi nawe bakubwira ko ariwo munsi wanduye sida wa mbesiro. Ako musaza, uri kubona ukuntu aba bantu ari abagome? Hanyuma njyewe uri kubimbwira ngo ngufashe iki? Ako se mwakwiyanye. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Ako se ubundi karya kuko tugambo twawe twa buri munsi, twa buri munsi nitwo twakugize umukara usa no munsi y'inkono. No sister, ntabwo njye nsa ntabwo nsa umukara, ntabwo nsa nko munsi y'inkono, please. Niyo waba udasa no munsi y'inkono, inzobe waba ufite iba yaba ari nk'iya godoni. Hari godora y'inzobe wigeze ubona kuri ikigoryi? None se sibyo nakubwiraga nyine, ahubwo nawe kuri ikigoryi godoni nyine uko ubizi n'inzobe uru rukara nyine. Ase nta kuntu mushobora kureka tukumvikana mutarinze munzamuraho umunwa mwese? Kumvikana iki? Wowe uraza uyugira ugize gukerererwa, uze unabwejagura ku bantu. Wenda wowe da ushobora kuba wenda ufite icyo uri kunshinja. Ase nkawe bro, ubundi nkawe dupfa iki? Njye dupfa kuri uru ruzingo uko gasa nabi ugasa urukara gusa. Ese muko Zibaho wowe ukaryama. Ako nshaka kukubaza ikibazo: uzanzibisha ugeze kangahe? Wanzibisha ntuzatuma navuga, nzavuga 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 nzavuga. Ukomeze uvugishe undi ibirenge twakomeza. Yampaye nturamenye ako kantu ni kabiri. Cyakoze cyo pe, nta gihe uzarekera kuvugavuga mu gihe ugifite umunwa wawe ukweduye nk'ikamba. Ako se karya nk'ubu bukobwa buba bwakwihaye. Ugiye nkopa kamwe nkakwereka ibintu nkakora. Ujye nadukubita. Okay, niba wabakubita ngwino wicara aha, reka tugurane. Oya, ntabwo ari byo ndi kuvuga. Ibyo kugurana umwanya byo byibagirwa. Ahubwo icyo navuga nga ni uko bazajya bagukubita tukareba ko wagabanya uwo munwa wawe. Ese karya, ubushize ko wagiye uvugisha induru ibirenge, ubu wagarutse gukora iki? Nayo ntuma itazagaruka. Twari tumaze iminsi tutumva umuntu ukora ari kwagarutse wagira ngo ni kasike ya yuda. Ako se ubundi karya, reka nkubaze wa mugani, ni iki ni wabaye iki ku buryo ufite umuntu kuri wa tuwarete? Ariko mwabana Bande? Abantu b'Imana. Mva ko ari abantu b'Imana atari abantu babi. Ako se basaza, ubu nkamwe tuba turi gupfa iki igihe cyose muba munsemba? Nzi wowe ugapfuka umusatsi. Umusatsi wanjye se urapfuka ngo uwutware wapi? Atwara imbeba mu menyo ziba. Kaziba indiba y'inkonjo wa mbesire we. Mva mbese imbere bigiye atari nk'urupondo rwa sima imbere. Kanuka gusagira ngo ni peberi ya Goliyati. Goliyati uramuzi se? Njye ndamuzi. Uramuzi? Niba umuzi, umuziho iki? Muzi yuko peberi afite ariyo wowe. Rekera gukaraga iryo josi ryari gikaraga nka vandarateri mu bantu mwana. Akantu k'agahomesho hano ko ari umwenge wabangamiye duhaye tuwuhome kandi gutema umwuka wa munyarwanda. Ako rero tuvugende dusubire ibyo byose murimo muravuga, nizere ko atari njye muri kubibwira. Nta wundi muntu urahanga uzamuka boti ya gaze boshye kari ikivu uretse wowe. Akumva nkubwira biratangiye. Gatamba mu matama ndakuyama. Ako sha, Satani aragukunda akavuna umuheri. None wagira ngo anyangakire kwa sosa. Mobali nanga. Umva rata sister, njyewe buriya nkwibwira akantu keza k'ubwenge, tureke no gushwana. Umva ubwira karya, rekera kunjomba umunwa wawe usongoye nk'urubari rw'ivubi rya bushari. Wavuze ko ari nk'agashinge ka supagoro kandi bihwanye n'imiterere ye. Urimo satani. Hanyuma se ako nimukajyaho mukabya, urabona ngana nk'agashinge ka siporo. Niba atari kumwe na se, ni gute ufite ibiro nk'ibyishisha? Hanyuma se murumva biri bugende bite? Nuko wagize. Jesus Christ of Nazareth. Yampaye nturamenye ako kantu ni kabiri. Ako se si Ziba. Mami, Yeah.